I have not often returned to the situation in the Eastern DRC and the East African region in general. Sinakunze kugaruka cyane ku buryo ibintu bimeze mu burasirazuba bwa Kongo no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba muri rusange. Mu by'ukuri, ntababeshyi, hariya hantu hagiye guturika intambara iteye ubwoba, kandi ndabona abanyapolitike n'imiryango mpuzamahanga bameze nk'aho ntacyo bashaka kubikoraho. Ubu ngubu amazi yamaze kurenga inkombe, igisigaye ni ukubona imivu y'amaraso y'inzirakarengane atemba. Ngewe ubabwira ibi ndi Umunyamerika, kandi rwose biranyoroheye kugera ku makuru atandukanye y'ibirimo bipangwa muri iki kibazo cya Kongo. Amerika iragaragara nk'idashaka intambara, ariko koko ni nako biri, ntishaka intambara kubera ko abakozi bayo bo muri kariya karere yamaze kubona ko batiteguye intambara, kandi rwose badashobora kuyitsinda, ahubwo byarangira ibihombeyemo. Ni mu gihe ku rundi ruhande Ubushinwa ndetse n'inshuti yabo magara y'Uburusiya bo barashaka iyo ntambara cyane muri kariya karere. Icyo babura gusa ni imbarutso yayo, kuko bo barasa n'abashaka gukora ikintu kimeze nk'impinduramatwara hariya. Nanone wareba ukabona hariya hari ibihugu byiteguye kubafasha muri iyo migambi, cyane cyane Tanzania n'Uburundi, kimwe n'ibindi bihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo muri SADC. Aha twavuga Tanzania, Afurika y'Epfo, Angola, Zimbabwe ndetse na Malawi. Mu by'ukuri, uretse kubeshya, ibi bihugu biri kurwanira inyungu z'uburengerazuba bw'isi, ni ukuvuga Amerika n'Uburayi, ntabwo bifite imbaraga ugereranije n'abari ku ruhande rw'Uburusiya n'Ubushinwa: Ubugande, Kenya, u Rwanda, Sudani y'Epfo. Mu by'ukuri ntabwo ari ibihugu wakwizera ko byatsindiye intambara, keretse ahari ari nko muri bya bihe bya kera ubwo Amerika ariyo yagenaga utunga intwaro, igafatira ibihano wishatse, igakumira abantu ku masoko mpuzamahanga y'intwaro. Naho ubu ngubu biragoye, si bo bonyine bafite intwaro. Uburusiya n'Ubushinwa bashobora gutanga izo ntwaro kandi ku buryo buhagije. Mu by'ukuri, Museveni umaze imyaka 40 ku butegetsi, kimwe n'abandi bagenzi be hariya, bararangaye. Ibyo bari gushaka gukora uyu munsi byo gufata uburasirazuba bwa Kongo ngo bakore balkanisation, mu by'ukuri bararangaye kandi baratinze. Ibyo byakabaye byarakozwe kera, mbere y'uko Ubushinwa buba Ubushinwa tuzi uyu munsi. Amerika rero nayo irabizi ko yakerewe kandi irabibona, niyo mpamvu idashaka intambara hariya kugira ngo bitarangira itakaje kariya karere. Ubu rero uyu munsi ikiri kuba ni uko abanyapolitike ba Kongo babigiriwemo inama na Cyril Ramaphosa, perezida wa Afurika y'Epfo akaba n'intumwa nkuru ya Putin hariya muri kariya karere, ari uko bagomba guta mu mutego uburengerazuba bw'isi, ni ukuvuga Amerika n'Uburayi, kugira ngo birangire bagaragaje ko Uganda ndetse n'abafatanyabikorwa bayo aribo bateye Kongo. Ngira ngo murabibona ko Ubudage n'Ubwongereza tayari bo bamaze no kugwa muri uwo mutego, kuko ngo batangiye no gufatira ibihano u Rwanda. Ubwo urumva ko ari uwo mugambi rero Kongo n'abafatanyabikorwa bayo barimo, kandi ubwo uwo mutego numara gufata uburengerazuba bw'isi, ubwo nyine Kongo izakurikizaho ibyo twakwita kwivuna umwanzi, kandi ubwo nyine uburengerazuba bw'isi ntibuzaba bwemerewe gutabara abo bwise abanyabyaha. Buriya rero ibyo muherutse kubona byo gufata umujyi wa Goma, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri kubyungukiramo mu buryo mutabyumva. Izi nama z'igitaraganya ziherutse guterana z'akanama k'Umuryango w'Abibumbye gashinzwe amahoro, buriya wari umwanya mwiza wa Kongo wo gushyira igitutu kuri iyo miryango mpuzamahanga, bitewe nyine n'ibyari bimaze kuba. Icyo gitutu rero uwo cyagezeho mbere ni Ubudage ndetse n'Ubwongereza, kandi biragaragara ko icyo gitutu kizakomeza kugenda kigera no ku bandi, bikarangira mu buryo bwa diporomasi uburengerazuba bw'isi butsinzwe intambara. Ubwo urumva n'iy'amasasu nyine twabonye ko bitoroshye ko bayitsinda. Why didn't you ask yourself why Tanzania didn't use the weapons that had been in Eastern DRC? Ariko buriya mwaba mwarigeze mwibaza impamvu Tanzania itigeze ikoresha intwaro yari imaze kugeza ku kibuga cy'imirwano mbere gato y'uko iriya ntambara yo gufata Goma itangira? Reka ne kwibanda cyane ku by'amayeri yakoreshejwe muri iriya ntambara yo gufata Goma. Ubwo mwahita mumbaza impamvu abasirikare benshi ba Kongo, abacancuro. Abantu bose ngo bamanitse intwaro mbere y'uko n'intambara nyirizina itangira. Museveni and Kagame are under pressure because they failed to capture North and South Kivu. Museveni na Kagame bari ku gitutu cy'uko bananiwe kwigarurira Nord Kivu na Sud Kivu, ngo bigarurire muri rusange uburasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo, kandi bari bafite igihe gihagije cyo kuba barabikoze kera. Wasanga wenda buriya batari bazi ko uburyo isi iyobowe bizahinduka. Ubwo rero nyine nta yandi mahitamo bafite uretse ayo kurwana intambara nk'abiyahura. Ni ukurwana nyine nk'abiyahura, nta kindi. President Mauricio Jakaya Kikwete. Nk'ubu mbere y'uko intambara yo gufata umujyi wa Goma itangira, hari inama yagizwe ibanga yahuje inararibonye zo muri SADC, yari iyobowe n'umugabo witwa Mauricio Jakaya Kikwete wahoze ari perezida wa Tanzania. Iyo nama kandi yitabiriwe n'umwe mu Barusiya waturutse muri Burkina Faso. Iyo nama rero nta kindi cyaganirwagaho uretse gushaka amayeri mashya ya diplomasi na politike, ndetse n'uburyo bakomeza kujijisha umwanzi no kumurangaza. Uwo mwanzi baba bavuga nta wundi, ni Amerika n'Uburayi, ndetse n'abafatanyabikorwa babo bahariya mu karere. In that military meeting. But in any case, the conduct of SADC forces in the Goma Na mbere yaho kandi hari indi nama yari yabaye ihuje abakuru b'ingabo mu bihugu bya SADC, gusa hatumiwe ibihugu bikeya by'ingenzi kandi byizewe, ni ukuvuga Afurika y'Epfo, Tanzania, Angola, Zimbabwe, Malawi, ndetse n'Uburundi bwari buhagarariwe muri iyo nama nk'umufatanyabikorwa wa SADC wizewe bahuje icyerekezo cy'intambara, nubwo atari umunyamuryango nyine wa SADC. Icyo nabwira abatuye muri kariya karere rero ni uko abafite uburyo batangira guhunga, by'umwihariko abatuye mu Rwanda no mu mujyi wa Goma, kuko bagiye kwibasirwa n'icyago cy'intambara.